Umukino ukirangira twegereye abashyushya rugamba ba Sunrise uyu munsi wagira ngo bari babasize muri firigo bari bakonje ku buryo bushoboka bwose nta nubwo bayegeze banavuga ati uyu munsi meze gutya biyumvire mu gahinda kenshi cyane barimo batangariza itangazamakuru rya Flash FM je nitwa DJ Clou nkorera Radio Flash FM on TV usari ikindi uyu mite match yarashinga bayi iyo bona umuntu yisize irangi umuntu akahera iminsi itatu ine none n'imikino itatu ubwo zibwo ubwo abakinnyi none n'abantu ya staff z'ubwo bamaze bibwirize nyine bibwirize iki ne tubwire bari bibwirize iki bayi bavuye batuvire muri equipe bande bava muri equipe igituma intsinzi itaboneka muri Sunrise n'iki urabishinja abantu none se staff technique sinjwe iki niba umuki iyo tuhera kuri mari ku munota wa mbere ducitira cyatera tugende kandi bivanga ngo Sunrise yaguza abatekirisi. Ese ubwo urumva wowe waje kongera iki bwo ngo? Ikibazo kiri ku mutoza? Na staff yereka. Na staff ye. Niba se umutoza ni mutoza kimwe atagikoze ntago ndi yagikora. He? Tuvuga ngo uramutoza niwe ufata ibyemezo wenyine. Ababwira abashyushye ntago bari nawe mugira inama yo kubashyushya. Murasaba iki ubuyobozi bwanyu butangira amafaranga ku gihe butanga prime ariko prime ngira ngo ubu ngubu yarasugira sagamba muri sana ah staff na dushakira tubeshya nayo azo cyatera tugende ndiye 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 ubuyobozi bwa Sunrise urabusaba iki ubwo musaba nyine iyi staff bayikureho ibyo nawe byo ngubwa ntago byumve cyenda ntago mbishaka ibi ngi umutima wanjye Sunrise ubwo ngubwo niwe baguha miliyoni wakisigara no ranye atari urukundo ariko bazi urukundo icyo ruvuga kwisigirange ikintu bivuga imandwa niyo nira bamarange ndi imandwa yiki urumwe mu bafana b'ikipe ya Sunrise byanze bikunze aho igiye uyigenda inyuma ndetse wigeze kuvuga ngo ninapfa nawe uzapfana nayo ngo nizuka izukane nayo hanyuma tubwire niki kikuri ku mutima imikino itatu nta nota none narutsira ikazi kanganyiriza nawe hano na gahinda nakababaro nawe urabyumva match eshatu yo zireshye si dangiye na manuta dubonye abo twari kumwe kwanza baduciyeho matches ziri imbere nakizere nawe nyine urumva ko birababaje kuri buri muntu wese ukunda Sunrise ngira ngo abakinyi nta kintu babaza ubuyobozi babakorera buri kimwe cyose prime ziri gihe bahemberwa igihe kandi n'abayobozi twabatewe tubizeye kandi nabo nuko tutsindwa tukababara nabo niko bababara nabo bakore ibyo bumva byanezeza imitima yabo natwi yabaye ubukunzi ba Sunrise turabize yabari byo badukorera mu nshingano zabo twabateye tubizeye uku kubura amanota ku ikipe ya Sunrise haba mu rugo yasohotse muheruka gutsinda Kiyovu andi makipe araje abigirijeho nkana urabona biraterwa n'iki biraturuka he naguhisha uyu nuba umukinyi abone ibyangombwa staff ibone ibyangombwa ikibazo kiri hari ni cya technique kigomba kubazwa staff n'abakinnyi na wundi wakibaza byo abo ngabo maze kukibaza abo bayobozi nibo bafata decision ya nyuma turabizeye rero nuba abakinnyi bahabwa ibyo bagomba umutoza gahabwa ibimugomba rukare bayikorera igihe ngira ngo ikibazo giye ari twakibaza staff na